Ngo wukize ndakubura, werekeye he? Yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe ko nagushatse ngo nkukize ndakubura, werekeye he? Dore mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Ah, ugahita Karaga. Kuri kamera muri wabona neza ni umusaza, bamwita Umusaza? Jean Baptiste, umusore. Umusore. Uretse ko kunyikira isoko nyine ngo ndi umusaza, ukagira ngo ni abantu bari kugenda, cyangwa ukagira ngo ni abantu bari kuvuza ingoma hejuru yawe. Ngera ntabwo mbyizeye, reka mbanze nguhe amasegonda 30, banze uturageze Imana bitaza kudufatira ahangaha. Oya. Yego, waje utizeye. Bitaza kudufatira Ah, ahangaha. waje utizeye. Dusenge. Mwami Yesu wera, mu ijoro nyoko ngo mata gushimira, twemeza ko kwabanye natwe kuva mu ijoro ryakeye kugeza amasaha. Mwami, turagushimye. Mwami nyagwa ku ngoma, niyo mpamvu tuguhamagaye ngo manuke ubane natwe. Turaguhamagaye ngo aka kanya uhagarike imvura mu nyagwa ku ngoma, tumanze turangize iki kiganiro. Mwami Data buzakiguheseza icyubahiro. Mwami Data buza, turigiye kuguhimbaza. Mwami, n'abandi bose, Mwami Data buza, baguhimbaza mu nyagwa ku ngoma, kuko wavuze ko icyubahiro cyawe utazajya umwana w'umuntu, ahubwo Mwami Data buza, icyubahiro ni icyawe, ushyirwe hejuru. Mwami Data buza, guca bugufi, Mwami Data buza, duciye bugufi imbere yawe. Mwami nyagwa ku ngoma, ushyirwe hejuru. Nizeye ko kumwe natwe kandi wahagaritse imvura iragwa, Mwami, ariko turangiza ikiganiro. Nizeye ko kumwe natwe kandi witeguye kutujya neza. Ibyo tugiye kuganira byose nibyo tugusaba, twize kubidukorera mu izina rya Yesu Kristo, turakoze. Nongeye nagarutse uyu munsi kuko mubona neza, hano harakonje, ariko tugiye kubyaza umusaruro uyu munsi. Tuvuge noneho tuti kabaye kabaye. Kuri kamera muri wabona neza ni umusaza, bamwita Umusaza? Jean Baptiste, umusore. Umusore. Uretse ko kunyikira isoko nyine ngo ndi umusaza. Yes, ngira ngo mwumvishe neza, ni Nyarudindi rimaze kumenyera cyane, umusore uzi kubyina cyane mu Rwanda. Hari umuntu ukuyingayinga kubyina? Hari umuntu ukuyingayinga? Ni Roza Muhando muri Tanzania. Niwe muntu ukuyingayinga? Ariko nawe ndi kumusatira. Nawe uri kumusatira? Reka turebe ko ushobora kuba uri kumusatira. Uretse turatangira nyine wa muziki. Wa Urabibona se? muziki, wa muziki ndaza kuwubona. Yes, nyangu ni Nyarudindiri, mwakunze ubuhamya bwiwe cyane. Oh, yagiye arakora ati: "Njyewe barantanze igitambo, ndagenda njya ikuzimu, ariko uno munsi ndashima Imana ko noneho ndimo n'ubuhanzi bwanjye burimo burajya imbere cyane." Nyarudindiri, ikibazo cya mbere ndashaka kukubaza ni iki ngiki: uze kuba gutanze ikuzimu, oh, uyu munsi ntabwo ubwo izina ryawe ricyanditseyo? Oya. Bananze y'ibitambikuzo mu miryango y'iwacu aho papa avuka. Kera ubuzima bwanjye bwose bwo kuzabaho babutanga ikuzimu. Noneho rero njyewe rero sinamenya uko byaje kugenda, nkomeza kugwingirira hasi, mbese nyine baranandoga mu nda, ikibare, banandoga no mu muhogo singira ijwi, mbese nyine ibintu, mbese ubuzima bwanjye bwose baraburoga. Ubuzima bwawe bwose baraburoga. Nibwo rero byageze aho rero njya no kurererwa kwa mama wacu, bitewe n'ukuntu nari imeze nyine, ndi akantu karapfa ejo, narumagaye nk'urukwi rwumye. Buri wese mfite akada kageze rero, buri wese akampamagara ati: "Nyarudindiri, karame muzehe, karame kibirando, karame", mbese n'andi mazina menshi. Ubu se ntabwo ubu ngubu ntabwo uvuga nyine ukiroze? Oya. Ah, Imana yanzanye inaha i Kigali. Imana yahise ibikuraho Yahise kuko ibikuraho. yankuye muri iyo muryango y'abazimu. None se ubu ngubu i Inzanye Kigali inaha i ntabwo Kigali. nta na rimwe umuzimu ugeze ugutera? Bajyaga babyohereza, ariko bikaza noneho nta mbaraga bifite, bikajya nta mbaraga bifite nk'uko naba ndi kumwe nabyo iyo ngiyo. Imana ikambwira ati: "Senga, barabyohereje." Nkasenga, Imana Iyo byazaga wumvaga igakurikiza. bimeze bite? Ibihugu biri kuza bikakunigagura, nkumva ibintu biranize, nkakorora, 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 n'ibyo ndiye byose nkabiruka, icyo ndiye cyose nkakiruka. Bimaze kuza. Noneho rero byaza, kuko nibereye ahantu muri cave hasi, bigatigisa cave, ukumva nkabyumva. Tutangira. Ni imvura se igiye kugwa? Ni inkuba iri gukubita? Nkasohoka nkabura imvura. Nawe ni ku zuba, nijoro, nta kigo koma nakwinjira mu nzu, nkumva ngo bibibi. Najya gusengera ahantu, abantu bagahita babibona, bakavuga ati bari kukoherereza ibintu by'imyuka mibi. Noneho bigutigisa ahantu uba, ukagira ngo ni abantu bari kugenda, cyangwa ukagira ngo ni abantu bari kuvuza ingoma hejuru yawe. Rero ntabwo mbyizeye, reka mbanze nguhe amasegonda 30, banze uturageze Imana bitaza kudufatira ahangaha. Oya. Ntabwo waje utizeye. Bitaza kudufatira ahangaha. Waje utizeye. Dusenge. Mwami Yesu wera, mu ijoro nyakubahwa ngoma tagusumye, twemeza ko kwabanye natwe kuva mu ijoro ryakeye kugeza amasaha. Mwami, turagushimye. Mwami nyagwa ku ngoma, niyo mpamvu tuguhamagaye ngoma no kubane natwe. Tuhagamagaye ngo aka kanya uhagarika imvura nyagwa ku ngoma, tumanze turangize iki kiganiro. Mwami Databuza, kiguheseza icyubahiro. Mwami Databuza, turigiye kuguhimbaza. Mwami, n'abandi bose, Mwami Databuza, baguhimbaza nyagwa ku ngoma, kuko wavuze ko icyubahiro cyawe utazajya umwana w'umuntu, ahubwo Mwami Databuza, icyubahiro ni icyawe, ushyirwe hejuru. Mwami Databuza, guca bugufi, Mwami Databuza, duciye bugufi imbere yawe. Mwami nyagwa ku ngoma, ushyirwe hejuru. Nizeye ko kumwe natwe kandi wahagaritse imvura iragwa, Mwami, ariko turangiza ikiganiro. Nizeye ko kumwe natwe kandi witeguye kutujya neza. Ibyo tugiye kuganira byose n'ibyo tugusaba, twize kubidukorera mu izina rya Yesu Kristo. Turakoze, amen. Urakoze cyane kuturageza Imana, Nyirarindi. Yego. Oh, ngira ngo abantu benshi bagukunze mu ndirimbo zawe. Uno munsi uri n'umusitari, by the way. Cyane rwose. N'ejo mu gitondo uvuga nende ngo kuri uvuga ngo televiziyo. Waterese ngo bagwa abakobwa benshi. Yego nyine, ibyo cyari igihe nyine nirukaga nyine, nazi n'ibyo ndimo nanjye, naze ko bananze ikuzimu, ariko nageze inaha i Kigali, Imana bari kumbwira ko bananze ikuzimu, nkuyeyo ubuzima bwose. Noneho ubwo nangire noneho n'ibihangano byanjye byagaragara. Wageze i Kigali ngo abakobwa batangira kugutereta. Iyo nira mu Mutara baraneretaga, ariko kuko Ukabima? Nari mfite igikundiro, ariko icyangiro njye nyifite mu miryango gusa. Ariko igikundiro ugifite. Nkaba Wabima gute? nyifite. Naba bwagate ndabiyamye mu nshingukeho, ntabwo mbakeneye. Ngo ati nagukunze, nakwema nkakugura, ahubwo ati njye ndakwiyamye ariko. None ubu uyu munsi? Uyu munsi nyine ubu nanjye negereze uwanjye Imana igiye guhagurutsa w'umuzungu uzaturuka hanze muri Amerika, yaba i Burayi, ariko azaba ari hanze, azafata indege aze kureba Nyarudindiri, kuko Imana igiye kumusanga nyine ikamukomamo umutima, ati uriya niwe muzabana, genda umanze umufashe. Ese Nyarudindiri, ko abazungu uzi Icyongereza? Ntacyo nzi, ariko kubera Imana byose birashoboka imbere y'Imana. Rega nta kinaniwe Uwiteka. Iyo uyifashe nayo nikigufata, gifate nk'inyembaraga, nayo irakubera inyembaraga, kuko ize kunyuranya ubwenge bw'abantu bavuga ati ngo uko abantu batekereza siko niko Imana itekereza. Oya, Imana itekereza nk'Imana. Imana yambwiye ko igiye kumanza ikanyicaza mu nzu yanjye mu mujyi wa Kigali, igendanye n'igihe cy'itegererezo. Ubu ngubu haba hari ibimenyetso uvuga ngo iyo imvura igiye kugwa habanza gukubita imirabyo n'inkuba byose, haba hari ikimenyetso umaze kubona? Ni agacu ndi kukabona. Agacu uri kukabona neza. Cyane rwose. Ngo aka gacu mpindiramo, urayizi? Oya, nayo nzi, ngiye menya ibyanjye. Ntabwo nza kumenya iby'abandi, simbizi. Aho areba nyine hari ukuntu wenda gukurikirana nk'indirimbo z'isi, ese nta ntutereta se barimo imitoma? Hari ubundi ukakubona ngo ndagukunda nzapfa ejo. Oya. Indirimbo yanjye. Tute koko, mbwiza ukuri, njye nicyo kintu cya mbere. Yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe ko nagushatse ngo nkukize ndakubura, werekeye he? Yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe ko nagushatse ngo nkukize ndakubura, werekeye he? Dore imwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri. Ukuri kuranezeza. Kari agaciro. Ndagukunda. Iyo byose hari akantu wabonye neza rero, ushobora kuba wateretse umuntu bikagenda neza kure. I love you. I love you. Bivuze ko iki? I love you, ndagukunda. Bigahita bicamo gutya. Ubwo urumva nanjye ko ngeze ndi kugenda nkamenya. I love you. Nyabudindiri, reka mbaze nyine, nkubaze akabazo kamwe. Uri kubona hano muri Kigali haba hari abana beza benshi, kandi ugenda ubabona umunsi ku munsi. Bagenda bari abana beza. Nta bakobwa bajya propose kuza kugusura mu rugo? Aya, nta mukobwa mba nshaka ngo nsura si bike. Aga twambaye umubiri, ni wewe nyine wikomeza ku mu Mana. Haba hari umunsi wigeze utana? Utana si biki? Ni ukuvuga nyine hari ukuntu ubona mu ntego nyine ko akaba ngombwa ko nyine yateshuka kubera ko ahuye n'ikigeragezo cyane cyane Oya. ukabona nk'ikigeragezo cy'umukobwa. Oya, teka bashakaga kugerageza kumfata ku ngufu, ariko ntabwo babishoboye. Ariko hari uwo wahaye ku bushake? Aya, hafi ndacyari imanzi ubumanzi bwanjye mbuhagaze. Buzabumburwa n'uwo myanya izahagurutse hanze. Uriya Munyamerika? Cyane rwose, niwe uzabumbura agaseke. Niwe uzabumbura agaseke. Ndeba ngo urabeshya. Oya, ntabwo mbese njye mvugisha ukuri, ntabwo ari bya bindi ngo rero ngo ni ukujya ngo unwike, akagenda akabesha ibyahehe n'ibyahehe. Oya, njyewe iki ntabwo ari ugutwika, njye mvugisha ukuri. Abakobwa bakunda kuvuga nyine ngo ukunda kuvuga ngo abakobwa bahinduka vuba. Ese ibi ntibyaba ari amabara y'ikindi bwoko? Wenda hari uwo mwumvikanye neza akaza kuguhinduka. Ubu ngubu umaze nko kwamamara, by the way, ntaba bashaka nko kukurya nk'amafaranga? Rego ntabwo navuga ngo yarampindutse, nawe navuga ati wenda twaze kugira ute. Hari cyokoza hari n'uwo twe tugiye gupanga ubukwe neza buri hafi, nayo narasohora indirimbo, Imana yamusanga yamubwira ati: "Urasa uwawe." Nanjye Imana irasanga ngo ati: "Tuza mwana wanjye, manze nguhe inzu yawe mu mujyi wa Kigali igendanye n'igihe cy'itegererezo." Iransanga irambwira ati: "Ariko uriya nubwo mwari mugiye gupanga ni ingajya." Ati: "Niyo mpamvu," ati, "mbisenye." Imana ibiragukijije gutyo. Irambwira ati: "Nitegereza mwana wanjye, manze nguhe inzu yawe mu mujyi wa Kigali." By the way, twatangiye uvuga uti: "Njyewe umuntu ndimo nyingayinga byibuze kuba nabyina nkawe ni Roza Muhando." Ni wo muri Tanzania. Ni wo muri Nawe Roza uwo mu Muhando. Rwanda ho rwose. Twegere inyuma gato y'ubundi abakunzi bacu ba Special TV bakubone ko uyu mwanya ni uwawe, uyu mwanya ni uwawe wo kugira ngo ubyerekane ko koko urimo uramuyingayinga. Cyane bwo rwose, ndi kumusatira, ndi kugenda ku mavuta ye. Roza Muhando ndamukunda. Roza Muhando uramukunda? Cyane rwose. Tuhashyiramo indirimbo yiwe turebe. Indirimbo yiwe? Ariko n'indirimbo ze numvise uzi no kuziririmba. Ntabyo nzi. Gerageza twumve. Ntabyo nzi. Ngaho ugiye kutwereka niba urakoresha indirimbo yawe. Ntabwo mbizi, ariko dushaka kureba neza kuko gutambira Imana uri muyingayinga Roza Muhando. Ehe, ndakoresha indirimbo zanjye rero. Indirimbo zawe. None bakame hariya bankuremo ibyuma byanjye. Ehe, ndashaka gusaba cameraman ashyireho kamera hariya, ubundi ukureho ibyuma byawe, ubundi hashye koko. Ibyuma byanjye. Ibyo ni ibyuma byawe byose? Cyane rwose. Yewe, ndashaka kugira ngo ngende ndora ku twuma twawe, ngende ndareba neza. Ibi byose ni ibyuma byawe? Ni ibyuma byanjye rwose. Biba biri aha, kamwe hano. Ko ufite ibyuma byinshi se? Byari byaza se? Uracyakomeje. Imana ibakoremo mu amafaranga gusa, kuko ndi gushaka kugura ikindi nk'iki ngiki. Gushaka iki ngiki uzajya ukimaze iki? Eh? Uzajya urakimaze iki nk'iki ngiki? Iki nacyo gifite akazi, kubera ko ndi gushaka amafaranga, namwe mubimfashemo, ngura indi telefone ingana nk'iyi ngiyi, ikonegitane n'ikiradiyo kizakingana nk'iki. Sinabona. Noneho mbe mfite mu muri kadi irimo hano n'indi iri muri yindi telefone, noneho ningera hano mu rusengero cyangwa mu biganiro, noneho ndebe ya ndirimbo imwe iri kuri telefone n'indi iri ku yindi, ari indirimbo imwe, byose mbihurize hamwe, noneho iki kikubite ku Se yitwa Muyizi. Abo bagiye bankoreza indirimbo zimwe, urumva ni muri studio eshatu nzengurutsemo. Twarabonye wambaye amakote uvuga ngo uri general. Nibyo nari nambaye n'ejo mu gitondo ndi kuri televiziyo Flash. General. Ariko Imana iyo kwemeza n'abantu. Nari nabyambara se, buriya hari ibindi bigiye kuza birenze biriya. Mwebwe gusa mu Tugende kuririmba. munsengere. Tujye gusenga cyane. Mani banze mo amafaranga n'umusonga. nyine. Twagishyiramo indirimbo rero noneho. Reka mfungure. Bluetooth mode. Tugiye kuwuceka koko. Telefone ndayigufasha cyangwa nawe urayirambika hano? Ndayirambika. Yes, arimo arashaka umuzindaro, urashaka indirimbo yiwe neza cyane. Usengimana Baptiste Nyarudindiri. Usenge. Tugiye gutangira. Tugiye gutangira. Usengimana Baptiste Nyarudindiri. 64. Oh, Yes, ukiri aho ngaho Richard, iyi ndirimbo watanga ngo wegukane Dusengimana Jean byose yahagarike, noneho muri iyi ndirimbo natangaga ubuhamya, muri iyi ndirimbo watangaga ubuhamya. Icara Iyi rwose ndirimbo? tuzi. Nyine Imana yaratsinze, arambwira ati: "Mwana wanjye, yarankoreye, sinzagukoza isoni." Neza, tugenda urayikora. Cyane, Imana yimeje ubundi ku itariki, ku matariki ya harimo hagati z'ukwezi kwa cyenda, turi hafi gutangira uyu mwaka turimo. Ni iya vuba, ni iy'161, ariko niyo nahise nsohora nayo. Ariko Zambatisi cyangwa se Dindiri, niyo mazina turaza gukoresha cyane ko ni nayo yawe yose n'ayawe. Byose rwose, uko wamamaga kose. Ndashaka kumenya, urumva, bwa mbere ukora nk'ikiganiro, bwira abantu baguhamagaye nka babiri message wumva utazibagirwa. Abantu Abo bamuhamagaye? Bantu baguhamagaye nyine nka babiri ba mbere bakubwiye izihe message? Bwa mbere ngitangira? Aho nyine utangira gukora ibiganiro, utangira kwamamara. Umuntu wamamagaye bwa mbere ni Zaburi Nshya. Zaburi Nshya baraje bansiga 20,000. Bwa kabiri ngerana ikiganiro aho bakorera, bampa 300,000. Uwo ni umusaruro umaze wakuye mu biganiro byawe. Ni mpita nsohoramo izindi ndirimbo kuko ubu ngubu ngeze indirimbo 8 zisohotse hanze. Amatisi, dusoza noneho, nuhe butumwa usaba Abanyarwanda muri rusange? Njye ndashaka n'akandi kabazo k'amatsiko, ahantu usengera uyu munsi. Nsengera ku itorero Urwambukiro riri i Karuruma, pasiteri wanjye ni Zerive. None se yakurokirise gute? Yakurokirise gute nyine kujyanayo? Mbese nagendaga njya gusengera hirya no hino, ansanga ahantu nari ndi, ahantu mu cyumba birirwamo, nawe yaje kubwiriza, aranganiza, turaganira. Nuko kuko nagenze nguka amatorero menshi imbarizwa aha, bamwe batangira kunyikundira, harimo abandi baranyicaza: "Wowe uririmba unyegera, nyegera, nyegera, icara." Nuko bagenda banyicaza gutyo, ndanda nzenguruka amatorero agera mu 8 aho ngaho. Kuko njyewe nakuriye muri ADEPR, ADEPR nyivamo 2006, ADEPR yiri Nyagatare ku murenge, paruwasi ya Rukomo, umudugudu wa Ruyonza, kuko nari n'umucuranzi w'amagitari, mba umucuranzi ukubita ingoma. Noneho rero kuko natangiye guhanga indirimbo ya mbere mu mwaka wa 2001, noneho banyicaza gutyo. Umuntu agira amatsiko kutavuga ati kumenya imyaka yawe ni ingahe 2001, niba wari umaze warahanga, kandi ubwo ngo washize imyaka 21 uhanga. Ubwo rero mfite imyaka 42. Natangiye guhanga mfite imyaka 31. Watangiye waba ufite imyaka 31 kandi watangiye muri bibiri, none Na rimwe. Ubwo ni ukuvuga ngo rero imyaka yawe waba uyibeshye, ukaba ufite nk'imyaka nka 53 ukiri imanzi. Oya, nari mfite 21. Ufite imyaka 21. Basize imyaka, no, urumva basize imyaka myinshi mu mwaka wa 2001. Ntabwo ubyibuka neza. Ni kera, ariko ngiye icyo nzi ni uko ari mu mwaka wa 2001 nangira guhanga indirimbo ya mbere muri ADEPR, aho nasangiraga banyihagarika gutyo, baranyanga, mbese bakajya bangwa ngo uzapfa ukubita ingoma uyihirime uyipfireho. Noneho muri uwo mwaka wa 2004 no mu rugo nabwo baranyihakana, bashiki banjye na mama. Bo, wakoze kutuganiriza. Ni namwe, yasaba umugisha.